Cy'abo ngabo ngo Kagame yapfuye, ahubwo basenge ntapfe, kuko napfa twe tuzakora jenoside yarenze iyabo, ku buryo izandikwa mu mateka y'isi. Bagira amahirwe, kubera ko n'ubundi ni umubyeyi, ni nawe ubavugira, ni nawe wagiye kubarunda muri Ubundi bakagombye kujya bamusingiza, ubundi Bajye bakagombye kujya bamusingiza basingiza Kagame, bakavuga ati: "Urabaho, urakabaho Kagame, watugiriye impuhwe nyuma y'ibi, nyuma yo guhekura u Rwanda, nyuma yo gukora jenoside, ntabwo wihoreye, watugiriye impuhwe, uraturenge, tubera umubyeyi, uratwakira, uzana ubumwe bw'Abanyarwanda." Mukamusingiza. Bakeya. Mwagakwiriye kumusingiza. Ariko ubundi ntimugire ngo ni buri munyarwanda wese ufite impuhwe nk'iza Kagame, mwanjijimwe. Mugize ibyago, ibyo Kagame, mwifuriza kuko watumye Kagame tubaho. bikamubaho. Naho ubundi abana bari Mana Nyagasani, akazi barakaye twabakoramo. Bari kubabyora ibyo bivugisha nama n'imikino. Buriya rero abantu reka mbasetse. Hari igihe abantu babona ngo babyaye abana babyimbye inda n'amatama, bakagira ngo ni ukurera. Bakabona abantu babyaye abana babiri bato bakeya beza, akabarera neza, bagakurana umuco, bagakurana imbaraga, bakarya bagahaga, bakagira ngo ni ukwanga kubyara ibyana bimeze nk'imitubu. Uri kunyumva? Ntabwo ubwinshi bw'umusemburo bugwiza umusururu. Oya, kuba ari benshi ntacyo bivuze. Bo bitegure Kagame bumva gusa ngo birarangiye. Nta nubwo tuzamushyingura wenyine, tuzamushyingurana n'ibindi bintu tugomba kumusasira. Uri kunyumva? Ibyo bajyaga bavuga ngo Habyarimana ngo apfuye ngo bazamusasira, twe tuzasasa karindwi. Uri kunyumva? Ibyo rero Ariko bakanga abantu bavuga ubusa, bavuga Barabivugaga se, Mama Wilson? Mama Wilson, bavugaga ko Habyarimana apfuye bamusasira? Ya, mu ndirimbo bajyaga Urabeshya. baririmba, hari indirimbo habanje ibintu by'amashyaka, haza ibintu bitaga PSD, ariyo y'abakombozi, hazaho MRND, hazaho CDR, baza Hanyuma ubwo wakwibaza: ese baramusasiye? Ajya ariko ubundi mwaramusasiye Habyarimana we? Bari kunyumva? पहले के जमाने में मैयत का वारिस ढूंढना बड़ा मुश्किल होता था। Quoi, les gens qui s'aiment se font tant de mal et se laissent dans le sang. सबको अपनी कब्र Les याद है। adieux, ये मर गया, c'est मेरी बारी है। maintenant. कब्रिस्तान जाते थे तो हॉल आता था।